Muraho neza. Igice cya gatatu, kubaka ibiraro by'inkwavu bya kijyambere. Iki gice ni cyo gice cya nyuma tubereka uburyo bubaka ibiraro bya kijyambere. Mukurikire neza umushinga wa mbere w'ubworozi bw'inkwavu wa Tohozi Note. Umufundi yadutumye amarati, twari dufite imbaho turazimanura kugira ngo tuzikoremo amarati. Yashakaga amarati afite santimetero enye, nizo twaje gukatisha. Anashaka n'amarati bita couvre joint, bene aya ngaya bafungisha triplex ya plafond. Ubu twaje kubarizo kugira ngo tuyakatishe mbere y'uko asubukura, kuko twari tugeze ku cyiciro cyo gufunga ibiraro no gukora utwugi twatwo. Niko twabaye. Tukaba twasubukuye kubaka. Maze gufunga amatriyi. Naho inzugi bakase. Yabaye ngombwa gukora aka esikabo ko kujya buririraho kugira ngo buriya ntawe azakora ahubwo agatoya nk'aka ngaka agatoya katerurika kari guterurika ariko hano umunsi umuntu aje nko kuzigaburira ari wenyine. Couvre joint zatangiye gukora akazi kazo, urabona bari kuzifungisha ya treyi y'imbere k'akayungirizo. Ahantu hose ahazajya urugi hose baragenda bashyiraho couvre joint kugira ngo treyi ikomere. Nubwo bari bashyizeho udusumari nk'uko mubibona, hakenewe na couvre joint kuko hariya hari agasumari hashobora gucika, ariko hariho couvre joint hagiyeho imisumari myinshi bikomera kurushaho, kandi treyi ikomeza kurega itaregutse. Murabona ko anari byo byiza kuko bitanga n'agasura keza, kuko biba binyoroshye bikaryoha. Umutoza muzaye mumuhemba miliyoni 18. Toza kadakina ubundi bazakora. Miliyoni 18. Ah. Barayafite bakari. Ura Senegal na Algeria. Bizarumba. Ikibazo nuko ari imisoro yacu twese natwe tutayifana. Ura musifuzi wa sifuro Senegal. Yasifuye neza. Ari we bazawo nta miki bagira nta muri. Bantu bose bamwemeye yasifuye neza cyane. Igice cya mbere cyarangiye. Nta kazi. Icya kabiri arabaha. Bamwemeye numvaga n'abanyamakuru. Aya sinabona gasa n'umunyetiyopiya ikintu nk'icyo. Urebye isura ye. Sinibuka. Zose ntizakinira. Izakinira umunsi umwe ngo bigeze akomeye. Kuba ngo batagurisha. Ngo mugira batagurisha. Azamerega. Azamu niye bwerekana. Nuko bazaza inyama. Nundi sagize ngo hari ikibivuze indi mikino. Imikino nta kibivuze. Utu ni twa turati twa santimetere enye badutumye, nitwo bari gukoresha cadre z'utwugi. Urabona yabanje gupima aho tujya, noneho ari yamaze kudukata, yakoze uduhato.
Nase ntuza nabo ni Nigeria hari. Eh Nigeria. Itego baba penalty baba barayinjisha. Bishakira ikindi kintu. Sibyo siko byagenze hari. Ariko match zombi habaye mu kwitsinda. Bese match zejo na amahirwe. Ntago bwari ubuhanga nta kipe yarushije indi. Senegal bateye ipoto. Irajegera. Umwana abari bivyo kumwita ipoto n'abandi mba urabahanye. Se ipoto irababaza we. Nimba ari ibintu bibyara. Ariko ntibuka kera muri primaire sinzi nimba namwe ariko byari bimeze. Ipoto twayibaragamo igice cy'igitego. Namwe niko byari bimeze. Kabisa kuba kirababaza itabaye igice cy'igitego ntabwo byakwemera. Ukuntu ibabaza ahubwo se hari n'ikindi kintu mutazi. Umuntu wakoraga ikintu kidasanzwe wagikoreye hagati wabagikoreye penaliti. Eyi ukaba wavana mu zamu ry'ahandi mukazana penaliti muri indi zamu batitaye aho ryakorewe. Cyangwa se mwe mwakinaga match imari cyumweru. Oya nyine buri munsi mukakomerezaho ibitego aho byari bigeze. Mbese match ikazarangizwa ari uko nyiri umupira arakaye cyangwa yawubatse akawujyana. Nkuko twari twabibonye nyuma yo gupima uturati aho tuza gufunga akaryango agakora n'uduhato. Ubu ari kubiteranya yifashishije turiya duhato cyangwa se utunyinya, namara kudufunga ubwo aragenda agashyire aho kagomba kujya. Bwa mbere byamugoye kuko nyine bwa mbere yarakigerageza areba uburyo birakorwa, ariko akanaka kabiri murabona ko kari kwihuta cyane ko n'utundi dukurikira ntabwo tuza kumugora. Ibi ngibi yaraza kubikora inshuro 18 kuko harimo utwumba 18, utwumba dutandatu kuri buri etaje eshatu. Urabona ko ari aka kabiri ko gahise gakwirwamo neza nta zindi ngorane. Kadre tw'utwugi twose twarangiye uko ari 18. Ubu za cadre za twatwugi 18 twarangiye. Ubu bari gupimiraho treyi ka kayungirizo kugira ngo kazahafunge. Ubu ni akazi katagoranye cyane, cadre nizo zari zigoranye kurusha ibi ngibi. Urabona kiriya kimakasi bafite bakatisha treyi ni juste gupimaho, ubundi ugakata ikihakwiriye. Buri mufundi wese aba akeneye umuhede, nanjye nabaye umuhede ndi kumuzanira udukadre. Aka kazi ntabwo kagoye cyane. Ushobora kurangiza turiya twugi 18 mu minota itarenze 10. Ni juste kuba ufite uduce twasigaye, ubundi ugapimiraho, ubundi ugafite kiriya gisizo ugakata. Ifate kuri cadre ya twa twugi nanone kuva join zirongera zikenewe kuko nizo batereshaho kugira ngo tri ifate kuri cadre nk'uko muri kubibona. Ojoin barayizengurutsa kariya gakadre k'urugi kose kugira ngo hatazagira ahaba hadafashe kontre neza
kuvuje irabifasha izenguruke hose maze treyiza bifashe neza akugika bigakomeye nabyo sakazi kagoranye ikigoye mu kubisubiramo inshuro 18 bingana n'utwumba tw'inkwavu Et voilà, umuzenguruko wa couvre joint kuri cadre kugira ngo bifate treyi ukabura sojwe. Murabona ko ari akantu gakomeye kandi gafite isuku. Utwugi tumaze kurangira igisigaye ni ukuduteraho. Urabona amapata yagezeho ku kugi nk'uko bisanzwe iteka ubwa mbere buri gihe biri kumutonda ariko utundi turatuza gukurikiraho biraza kumworohera icyo nabonye aka mbere ari gushyiraho ikaramu ariko utundi nta karamu aza gukoresha n'ijisho gusa ubundi bikijyana kandi hari na za tekinike agenda avumbura buhoro buhoro no gutera amapata biri kumugora bitewe n'uko ari kuyaterera mw'imbere mu nda hari umwanya mutoya wo gukoresha inyundo biri kumugora ariko nk'uko umufundo wari we wese burya yari gukora akazi agenda avumbura amayeri nyuma azavumburwa amayeri azatuma byihuta kurushaho ubu ari kuyaterera mu nda ariko nyuma azayaterera hanze kandi byose bitanga umusaruro agongo karahashije nyuma yo gutera amapata ubu hagezweho guteraho veru zo gushyiramo ingufuri
mu rwego rwo kongera umutekano wazo no kwirinda akavuyo mu bazicokoza. Kuri buri kumba hazajya hajyaho ingufuri. Rwo kwihutisha akazi, umwe ari gutera inzugi zirangiye, undi azirangiza. Ibi byihutisha akazi kuko y'abana ari babiri si kimwe n'umuntu umwe uzenguruka muri kose. Nkuko mubibona uyu munsi havumbuwe indi tekinike yo gutera amapatu yatereye inyuma. Mbere bayatereraga mu nda bikagorana gukoresha inyundo kubera uriya mwanya mutoya ntibabonaga uburyo bwo gukubita inyundo. Ariko hano baraterera inyuma byihutisha akazi kandi n'umusaruro bitanga ube umwe, kuko ndakeka nta mujura uzaza kwiba inkwavu ngo arinde gukura iriya misumari. Nk'uko mubibona birorohereza umufundi gukubita inyundo aho kuyikubitira mu nda kwa kundi kwa mbere. Iyi tekinike iratuma akazi kihuta, utugi twose turare dutewe, umugezi ugaragare, abantu bose bishime, yaba bose, yaba abafundi, bose bataha bishime. Kubera no kugaterera mu nda katumaga kugikabyiga, uriya mubyimba w'ipata nawo utumaga bibyiga kugafunga no kugafungura ugasanga bisabye kongera kubazaho. Mu gihe ibi ngibi kuko kari hanze uko bapimya kugi karakomeza gukwirwamo kwa kundi. Voilà. Byose ni tekinike, burya ntabwo imbaraga zikora, ubwenge ni bwo bwa mbere. Beho ni ugukora imireko. Hari gukatwa ibati, ibati rikatwamo gatatu kugira ngo hakorwe imireko. Ikigaragara cy'ukuntu barakata ibati, nabonye igisubizo. Ni umuhoro bakoresha, ubundi bagakaraga. Kuba kugeza hacitse, ahatacitse, bakagenda bahina, bahinura, bahina, bahinura. Muraza kubibona bahina bahinura bahina bahinura kugeza ibati ryose ricitse.
mabati twose tuza gukora imireko twabonetse buhasigaye hasigaye umukoro wo gukora imireko ko hejuru niho wahereweho ariko mu bintu bigorana mu gukora imireko nk'uko abafundi bose babizi ni ugukora ku buryo amazi ameneka hari igihe amazi yanga kumeneka burundu burundu ukibaza aho byapfiriye bikakuyobera aha rero nk'uko mubibona murabona ko bimeze nk'aho ziri mu nzu no hirya niho bubaka ikiraro aramara y'amezi atatu bamujyanye bamufunze nguhe kanyanga gusa gufungwa kubera kunywa kanyanga kubera gukora imireko byarangiye ubu turi gufubika ikiraro kugira ngo ya myenge iri hagati y'imbaho nayo ipfukwe hanyuma inkwavu zizashyuhe aho ikiraro cyarangiye neza neza nta gisigaye murabona ko twagifurebye kugira ngo imyenge yari irimo twubakisha imbaho ntihagire imbeho izajya ibasha gusesera ngo inkwavu zikonje urabona n'imireko yarangiye akazi umwe imbere nuko mbona hijimye ariko ubashije kurebera inyuma ni utuzu tunini n'imireko hano rero hari installation twakoze izajya ituma amaganga yo kuri etaje ya gatatu aza akagwa hano muri aka kabido gahereze muri aka kabido kandi hanyuma kaze no guhereza hano mu kijerekani bityo n'amaganga tujye tubasha kuyafata reka tubigerageze murebe muze kureba uburyo bigenda munasuke hano n'aha mwakoze kudukurikira muri videwo ya nyuma y'uburyo wubaka ikiraro cy'inkwavu mu buryo bwa kijyambere ubutaha tuzazana inkwavu tuzishyiremo niba ukunda iyi mishinga ya Tohoza Inoti kanda kuri subscribe niyo nzogera uyikandeho kugira ngo videwo zose ujye uzibonera igihe nutabikora kandi uzacikwa videwo z'ubutaha ubisangize abandi kugira ngo twese dutere imbere icyarimwe bye bye.